Mwiriwe neza mwese abakurikiye Uci TV Show. Ahangaha turi ni aho bita Rubona. Ahangaha duhuye n'inkongi y'umuriro ikaze cyane, dusanze ifuru yatombotse. Gusa duhuye n'abantu b'ingeri zose bagiye batandukanye baturutse mu ruganda rwa Gihanga, badufasha kuzimya uno muriro. Reka tubegere bamwe muri bo mu baturage baturiye aha hantu, batubwire uko bayibonye n'uburyo babonye ino nkongi y'umuriro. Bimeze ute, mugabo? Bimeze neza. Umeze fresh? Meze fresh. Ahangaha tugusanze waje kuzimya inkongi y'umuriro, byatewe n'iki? Byatewe n'ifuru bari barashyize mu gasozi. Nk'abantu mwaje kuzimya umuriro, mwabashije gufata ibinuza ibiti by'inturusu kugira ngo mubashe guhashya umuriro. Uyu muriro nta ngufu wari ufite cyangwa se wari ufite ingufu nyinshi? Wari ufite ingufu zikomeye cyane, ni uko twahabaye turi abantu benshi cyane, tubasha kugira gute gufatanya, duterana imbaraga, naho ubundi iyo tutaba benshi ntabwo twari kubishobora. Reka dukomeze twegere n'abandi. Bimeze bite? Ni sawa. Amazina yawe witwa nde? Fisi. Fisi, uyu muriro wawubonye gute? Uyu muriro wari uteye ubwoba, kuko iyo hataba abantu benshi uyu muriro wagutwika ibintu byinshi, harimo imyaka y'abaturage, intoki, hano hafi hari ikawa zigiye zitandukanye z'abaturage zari gushya, nuko twahabaye tukawuzima. Mu busanzwe mwebwe ko mutabaye muturutse hafi, bigenze gute kugira ngo mubashe kubona umuriro watse nk'uku nguku, abaturage muhite muhurura mutabare bwangu? Twebwe twari turi gukora akazi nk'ibisanzwe ka buri munsi, tubona mu gasozi hari umuriro mwinshi. Rero umuriro uri kugurumana cyane, turavuga tubanza hari ahantu habaye inkongi, niko kuza twirukanka tuza kuzima. Abandi baturage, nimuze mutubwire uburyo byagenze. Amazina yawe witwa nde? Banyita Damascene. Damascene, ubibonye gute? Sha, mbibonye bikaze. Twari turi mu kazi bisanzwe, twiyanuye n'amaguru cyane tuza kuzimya umuriro. Umuriro wari ukaze cyane. Ni nk'iki cyateye iyi nkongi y'umuriro kugira ngo bigende gutya? Ikintu cyateye inkongi y'umuriro ni ifuru yari yarakorewe mu gasozi, iratorombotse, biba bigenze gutya, harahiye nyine. Turatabaye nk'abaturage turawuzimya, nta birenze. Ewana, inkongi yari imeze nabi cyane, abaturage batabariye bwangu.